ikibazo nyina impamvu abantu banababaye kenshi hari nababaye kubera ibigare yeah nago mubeshya abantu babaye kuba abandi bababaye ariko bo ntibazi n'ikibababaje uko turi mu isi ibigare ngubanze kuvuga ngo aheze mu nda ya nyina ngo kunyita gutya na gutya buri reka ngo ubwize kuri nta muntu uzakwita inda yakubonye mu cyumba cy'amasengesho yo kubonye wirebesha bizaba byaturutse handi hano ari ukuri inda nyamura n'umuntu ari umutipe mani wanyambuye namwambitse imyenda yo 150 ngiye muri hani muntu none ejo bundi nagize igitekerezo cyo kuzafata umwana wabo nk'ingwate bate ni mutama amafaranganya uyu nguyu ubundi uyu Hello my people, nizere ko umeze fresh cyane nitwa Leandro niyo mugabo call me no head nizere ko aho uri hose nta mutima mubi ufite usakaza urukundo ubundi nyagasana kugire neza kugira ngo ibyo ukora byawe byose bigende fresh sana aha nicaye hitwa Nobilis Apartments na ahantu heza cyane ushobora kwicara hari piscine hari restaurant hari ahantu ushobora kwicara hameze neza cyane ukeneye ko waruhuka rwose Nobilis hano imbere ya Rura niho ushobora kudusanga ubundi ukamera neza cyane uyu mugabo wicaye hano imbere yanjye ntabwo mbizi nari umugabo cyane niba ari umugore abanyarwenye burane mujya mwihinduranya ngo umugore eh ntabwo mbizi nari umugabo cyangwa niba ari umugore yewe ndo umuntu w'umugabo nta nubwo ndo umugabo ushingira kuki ubwaze kuri umugabo ufite ubwanwa wewe ndo umukunzi we ntawe ariko ni abakobwa bafite ubwanwa ariko bari abacuruzi kandi ba botique abakobwa bazanye ubwanwa kenshi bacuruza botique aba ni nkunguzi nta nubwo yashobora kuba nta nubwo hari umuyobozi ufite ubwanwa se w'umugore w'umugore hawo ariko numva hari mwana ariko nanone biterwa nk'abantu bize nkanjye wize amategeko y'umuhanda biriya biterwa n'amahormone n'amategeko iyo ubwo hormone aba yagiye nyine iyo ubwanwa aba yagiye umukobwa nkuko usanga hari abatipe cyangwa ukaba yarayiriye cyangwa ugasanga hari abatipe bameze nk'abakobwa ujya ubabona hari ababikora babishaka ari nawe kora batabishaka none z'ubwo umukobwa ufite ubwanwa ngo ni bya ni cyakira avuga ngo umukobwa wari ihene amera ubwanwa kandi basigaye bazirya ngo sinzi impamvu batabuza nabo ihene ya ako ntago igezweho ihene ntago igezweho hagezweho za baga tubenzi no tubenzi umuntu usigaye wumva abaza umukobwa ry'ibenzi urumva none abatipe urumva bahita babyibuha njyewe buriya ntabwo nshobora kuyirya kubera iki ndi umuntu uriya ngo Michael Jackson ngo amaze imyaka 40 afite ibiro bimwe gusa adahindagure ku mpamvu z'ubuzima bwiza ubundi urabona hanze nyine ngo iyo wabonye umuntu ubyibushye bahita bavuga ati washatse ubuzima ko ugiye gupfa koko ariko muri Afurika ngo warabonye amafaranga ngo yego umeze neza niba urwaye diyabete ntabwo bibareba kabisa yego uyu mugabo yitwa Fally Mercy ni umunyarwenya ngiye ku giti cyanjye mfana urakoze cyane rwose mwumvite umufana w'umunyamakuru rwose yego buriya tujye ndagufana ariko tujye twemera nabikubwiye kuva kare Leandre niwe muntu wenyine wasezeye akazi afite akazi abandi bafite ukuntu basezera akamara ukwezi yicaye ariko buriya barasezeye cyangwa baramenyeshaga naramenyeshaga ubundi hari ukuntu abantu basezera bagira ngo ababosi bababwire ngo bagaruke wowe wagira ngo barabwire ngo ntiburandebe wowe urumva hari igihe ufata umwanzuro ariko reka nkwereke se n'umwanzuro umunyeshuri utemo ukaba ari umuswa njye niyo principe ngira urumva ugomba kugraduatinga ni ukuvuga ngo nimba waracuruzaga amakara ukaba umaze imyaka 10 ugicuruza umufuka umwe genda uyareke gusa urumva warakoze iki byibuze nimba imifuka ari 100 ubu twagiye muri kazi ni kazi kazi ni kazi yanyuma ngo nanjye natangiye muri show yanjye ya Jens ntangiye mfite mikoro ubu nsigaye ngira mikoro enye urumva hari n'izo mpereza abafana ngo mube muzifashe mube muzifashe mube muzifashe ntimuvuge yego ukomeje kuri Jens Comedy ni nayo turi buze gusa kuyivugaho tuvuge kuri Seka Live n'ubundi wa performinzemo performance nziza cyane ariko by'umwihariko ndaza kuzaba no kugaruka nyine ku buryo watangiye comedy abenshi banavuga ko buriya comedy iravukanwa ni ibintu nyine ya nitala umuntu avukana ariko akaba maintaining yego ka maintaining nta nubwo ariyo yonyine buri impano zose ntanga urugero impano zose ni nk'imodoka ariko ikenera amavuta igakenera nyine control technique igakenera kuyitaho kandi kinini ni nka business nk'izindi ubundi hari abantu bize business bitandukanye nyine hari abajya babyita ngo ni icungamutungo iyo wize icungamutungo ni nk'igisekirite ubundi kiriya bitandukanye no kuwutunga
urumva hari tunga mutungo nicunga mutungo none abantu bacunga umutungo ariko nibatunga umutungo icyo giye warize igisecurity ni ukuvuga ngo wiga kugira amafaranga y'abandi ukayacungira umutekano banyirayo bakayame bagakomeza bakunguka uri muracunga ariko udatunga udatunga nge nk'umuntu rero wizitunga mutungo ehe ni kaminuza yanjye ntazagira umbazaho nabyigiye ariko nabonye ko tala ni nka business urabona business abari nk'uruhinja iyo ugitangira hararwara urarufubika gutyo atangira gufatisha ni handi rutangira kugusekera rwakanuye ruba ikagenda ikura kugeza none yatangiye kugenda igwa agahaguruka kongera akagwa kugeza itangiye kwigenza kugeza utangiye kwisigira nk'umukozi kandi gutyo business ntagari uruhinja kiri kuvuga urumva ukayiha umukozi akayirana ngahandi ufite umwana ukamuha nk'umukozi ukajya mu kazi wa mwana gakomeza gakura ya business gakomeza gakura none ukigenza kugeza ikuze none ukaba yanarandingana n'umuntu hari nta n'umuntu hari niko nge mbifata na tara rero ryo umuntu yumva ko ari talent de wora bizi hari abartiste benshi kuba ufite impano ntacyo bivuze ahubwo uburyo ikoreshamo kwikoresha na discipline ura discipline irakenewe cyane ariko buri ikintu urugero rwiza ruhari ibintu ukora nta muntu wakora nka Leandre ariko harimo abantu bakora kurusha Leandre cyangwa ntibageze aha Leandre rero ryo umuntu aba yumva afite tara kifunga kumva ko ewan niwe ni wowe pe nta nubwo muze katariwe ariko discipline nyine iragira irayi maintaininga cyane ya ubundi muri management ya artist management bavuga ko talent ni 20% nubundi ni 20 no ibindi bisigaye byose ku maintaining imana no kumenya ko uyamaza kumenya uburyo bikoramo discipline imyambarire ibikibye n'uburyo byose bifatanye n'ani kwisha nahantu ugaragara n'iki nyine ukiyitaho bitewe naho ushaka kugera buriya ibintu biba bitandukanye byatare no kuvuga ngo nimba umuntu asohokera nk'ikabuga ngo kazamenya makuru yo mu mujyi nyina ahantu ujya mwana ahantu ujya urumva ahantu ujya buriya ibintu biroroshye nuko ikibazo ubuzima kubera social media n'iki turi gutwarwa n'ubuzima butari buzima ya ahubwo turi gutwarwa n'ubuzima uhita butuzimya tukahita turangira ugasanga ubuzima bwawe bwose kuri social media uri kuri social media ntabwo mvuze ko ari mbi nanjye ndazikoresha ariko hari abo zikoresha ya hari abantu zikoresha ugatwarwa n'amarangamutima bagatwarwa n'amarangamutima ugasanga nyine ibintu ari gukora ni biri kuri trend ariko uwabishyize kuri trend afite purpose wowe you are just following nyine utazi ngo ukeneye iki nyine mu magambo ahinnye no gutinda ko ukenewe byonyine uri mu bantu batangiye ntabwo navuga ko watangiye mbizi kuko nyine ufata umwanzuro ntabwo ari mbizi ariko ibyo wakoraga nabibonaga ko watangiye postinga kuri nuza kuri Instagram yawe uvuga ati nyakubaha minister uwo minister mu by'ukuri wabwiraga n'ubu ntaragusubiza cha ntagaransubiza ubundi rani content yaguma mu rugo arende mu rugo mbure ibintu nkora byari byatara kandi wogi cyukora oya kugira ngo nyakwa wa ministers eh nari nice rwose biranga none ko yakabantu zari telefone abandi bo bacungwaga na nirondo rikabwaga ngo risubiye basubire mu rugo njewe ntuye hagati y'ibigo bibiri bya gisirikare ntago bantangiriye ariko ntago nari kugenda ari kano bibona police abagabo bari bonaga ubura ari guhura n'abantu ngiye nakoresheje telefone ngajya mpamagara ubushuti wanje ahubwo ati ibintu ngiye nkamwandikira script uransubiza gutya ngenda kubaza gutya nakubaza gutya mani nkasubira mu inshuro umunani rimwe na rimwe ngo nari nigiriye kurya mwana none si ibintu byawe ubundi ni iki ndibanze ndeka ariko umuntu uzi icyo ushaka yabana ndastikinga ndakomeza mbona ibintu bivuyemo mbona abantu barabikunze ese biba ibintu byatumye shadi ba following oh yes ariko follow this yeah my god that yewe ehe umuntu wa mbere kurikirwa mu Rwanda rwose yagurikiye kuba yarajya kuba minister cyaka ajya nayishyira kuri stories ndavuga ati byaje bya bintu byaraje ba nta mu ministre se byibura wa nyawe kuko urumva bazaga minister wo wihimbi nta minister nyawe wa kwiplanize muri ministeri y'umuco n'urubyiruko Aimable Twahirwa niwe wanse ibi bintu byawe kweri nubajya babara hari ijya twa tuntu twa bakoraga twagiye he ahambira ati yo wana mwita coach ko n'umujyanama mwiza byatanye n'umunshuti y'abahanzi yego cyane ndamubwira nkamubwira nyine ati ndi kudukoraho agashara amezi atatu kandi ngo byarakunaniye uracyari gukora kwisi
Agira ati mihigira akomeye kandi nakomeje. Ntabwo umwaka uri burangire nakaguha. Ako ndashaka kukagarura kuko kakoze umuti kandi kabaga harimo message. Ura nta ati tatanga ubutumwa. Umuntu ashaka gushanya bwa bigatanga message. Umuntu ashobora kuvuga no kuvuga buri n'impano. Abantu batazi kuvuga. Hari abantu batazi kuvuga. Ntabwo urajya hano senga abantu bavuge bose. Umuntu ahaguruka vuga ngo nawe ngo ngarumva ntatasoza atageze icyo avuga ahaguruka ngo byose babivuze murakoze. Abantu batazi kuvuga. Hari abantu batazi kuvuga ukavuga si nk'uyu yavuze iki. Umuntu akavuga ngo ikinyoni ngo kitagurutse nimba bakita iki simbizi ya migani yawe. Ngo nanjye ntabwo nasoza ntageze icyo mvuga muri iyi nama. Murakoze. Numve byinshi babivuze ngo murakoze. Imana irihangana. Ariko ubundi bari abantu bite byawe. Ese bitekereza hari umuntu wabikoze. Ni nk'abajyanama uvuze muri anniversaire mu kabari. Nta kabari kaburamo abajyanama. Iterambere ugomba kwiga gusevinga akakubwira ngo ngurira akandi gacupa. Ariko kwigisha kubika amafaranga. Wa mwana we uri inzoga ni mbi. Ndetse ubundi nta kandi nta zindi turi bumwe. Aribo abajyanama kabisa bameze neza. Bikarangira ariko kukubwira ariko bikarangira nta kintu nakubwiye. Muri ibintu nakubwiraga ukabumva nicyo kintu cya mbere akubwiye kandi ntimwigeze muvugana. Ngari byo navugaga haruguru ngo buriya ngo tugiye duhuza imbaraga bose bavugaga ibiki ko ari ubwa mbere ugiye kukubwira. Ariko nishimiye kukubona nari nabonye usezera ndavuga ati Leandre Bukwere narasezeye wabona kuko abantu wagiraga ngo napfuye nagiye kubona abaposti y'abantu uragiye Imana ikurinde ntabwo napfuye mwana. Ariko nibyo urumva nyine akamenyero buriya akamenyero nako umuntu yakumenyereye nyine akabona ko atagiye kongera kubona birafekta cyane. Urumva ubundi twebwe hari igihe umugani wawe nk'uko ubivuze art n'ibi byacu natwe dukora ni art. Hari igihe rero umuntu ashobora kuba agukunda atanabikubwira ariko nyine yakubura. Icyo cyo ntukire ku banyarwanda ho niyo yaba agukunda ntabyo akubwira abanyarwanda. Ariko iyo abonye ugiye akababara. Akababara. So nibwo ubona reaction nyine z'abantu urumva ugiye hehe kudusize nibwo bwa mbere narakiriye ama message menshi. Ntavutse ntagize ako birangira tuzabikosora abanyarwanda bafite ukuntu nyine umuntu aba akwemera ariko akavuga ati oya mbere umubwiye ngo yakwiyemera mwana uramwemera wawe umubwiye bikarangira kubera ibintu nta mafaranga ubundi wabacangaye njye nakubeshye nakiriye message nyinshi nubwo mbere nakiriye message nyinshi ntavutse atari kuri anniversaire ibaze ko nakiriye message hafi 200,000 kuri WhatsApp none hari n'abaza bakwihanganisha kandi ibintu wakoze ari success cyangwa ari graduation vahamwe ujya ahandi aho ukabona umuntu akubwiye ngo burongo wihangane bibaho ngo ewana imana izakumenya ihangane se nabaye ariko niko abantu bameze mureke tujye tuvuga ibintu nimba ukunda umuntu cyangwa umwereke bimwibwire nabwo kugenda nicyo kintu cyo kumwemera ariko ukarwana no kubimuhisha nicyo kibazo none ubundi ubwo bundi hari abantu baranihangana shangiye ntabwo byakunda nanjye ntabwo byakunda iyo space nayo ngira yaruzuye yo gushyiraho. So uyu mugabo witwa Fally Mercy nk'uko nabikubwiye ni umunyarwenya yakoze muri Seka Live n'ibindi bitaramo wenda afite ari buze kuza kutubwira wenda bishobora kuba mu minsi iza ariko by'umwihariko ndagira ngo ambwire urugendo rwa comedy kugira ngo ujye kujoininga comedy atari uko urumva nubwo bitanye muri guma mu rugo ariko hari igitekerezo uburyo nyine wumvaga nyine uko bigenda kose wowe buriya guma mu rugo harya ntiyaryari twaje maze imyaka nk'itatu nkora comedy ra urumva nakoraga stand up comedy nyine ntabwo nkora video cyane nyine nakoraga stand up comedy muri Seka Live niyo event nakoragamo nayivuye mu njyamu yanjye yego n'ubu ndacyayirimo nyine nahise nshinga Gen Z comedy ariko na Seka Live ni njye utwara yaba upcoming comedians n'aba comedians kwanza njye mbita aba comedian baba bavuye muri Gen Z nyine baje biyumvamo iyo mpano n'ubu turacyakorana na Seka Live ariko ukuntu comedy nayo itangiye n'ubu ngubu mpura n'umuntu akambwira ngo uracyasetsa twiganye primaire ni ibintu biba bikurimo njyewe nkunda guseka nkunda gusetsa. Murumva nyine ahantu nyine njya rwose sinishimira ahantu atari ibintu byo guseka pembura igitekerezo kuko hari igihe nivugira n'ibintu bisanzwe nkumva abantu barasetse wenda turi n'ahantu guseka bitemewe kubera iki mba ndimo ndashaka nyine mba nirebera utuntu dusekeje guseka bitemewe urugero mwagiye nko ku kiriyo nshobora kwivugira akantu ukumva abantu barasetse ariko nyine ntagamije kubasetsa ariko ngashiduka basetse kandi maze kumbaho nka kabiri gatatu ntabigambiriye iyo ngiye kubera kumenyera ako kantu mba ndaceceka kuko hari igihe nitereraga comment gato nkabona abatipe baratembaga aho basi muri guseka kimwe kandi nkavuga ibintu ndeba nyine bigize cyane n'ukuntu abakomediye ushaka kumva bivuga nk'uko nta gahunda ufite yo kubasetsa
ukumva ntibisekeje aho ukabaza ngo ese ubwo muri guseka iki ahubwo nibyo ubajije nabyo bikamusetse eh nicyo kibazo ako ahantu hose nge ntago nabe cyane hose mari gushaka ikintu cyasetse abantu eh na ahantu hose yaba mu rusengero yaba ari hehe nyine iyo nda ahantu ngataha nta kintu gisekeje gihari mba nahombye umunsi burangiye bose ubu koko unategeye iki ahantu nari ngiye kubera iki ariko ahantu hose manjaga kuhashaka nyine akantu kari busetse abantu n'ibintu nkunda ngewe niyo na none ngakunda iyo nsekeje abantu kuko guseka guseka buriya ni therapy abantu bakunda guseka n'ibyishimo uzarebe kandi none ni ibintu bitagurwa unabiguze ntabwo wabona amafaranga ubyishyura guseka nyine guhora wishimye hari igihe umuntu aba barakanaseka ariko buriya ntabwo bari guseka bari kwiha amahoro ni inzira yo kugira ngo yakire ibintu byamubayeho ariko comedy nayitangiye 2016 nibwo nandikiye Aritiri nshaka kujoininga comedy turakora na 2017 ubwo mwana umubwira ngo iki ubwo iyo nshaka kuba umunyarwenya ngiye ntesha umutwe iyo nshaka ikintu ngiyewe ubundi sinjya nihakanira n'umuntu nzagendaho nutampakanira ufite ibibazo ngenda trayinga ntabwo nyine njya niyima abantu wenda banyima ariko njye ntabwo njya niyima kuko nta amahirwe uba ufite buriya amahirwe nyafata nka lift ngewe ntabwo ajya gusanga mu rugo bisaba ko ugenda iyo ukagenda uhura nayo kuko n'ibintu byose umuntu aba ategereje mu buzima ni from experience biri mu nzira ahubwo wowe niwe utari kugenda ntabwo birahure birahe urimo urajya ariko ikibazo wowe ntushaka kugenda wowe ntushaka kugenda rero nicyo kibazo kuko ngewe na joining Nseka Live Fatira aramfasha ama stage aratandukanye ane kansime neja zaza tuzakorana n'ugiye iheruka hano twarakoranye imyaka 5 ishize twarakoranye wow no kuvuga ngo ndakomeza ndazamuka covid je rero nzananya kwa minister nubwo nagize n'igitekerezo cya genz cya generation z kuko hari igihe du complaininga buriya mu Rwanda art iri gutera imbere yaba musique wenda na comedy ntabwo biragera aho tubyifuza ariko biri gutera imbere bifite aho byavuye naho bigeze yego ariko n'abanyarwanda buri ibintu barabishyigikiye ari igihe tubagira impamvu ariko ngo abantu ntabwo barumva urwenya bose bararwumva n'abandi abantu barumvisha nabo bafite ako kazi bo nta kibazo bafite bo bakeneye ba bantu baza bakabumvisha bya bintu noneho bakarushaho kubikunda nuko guhita ntangira Genz Comedy waranaje nka kabiri niba atari gatatu naraje yo naje kunteza imbere mujye muza ari andi yavaga hano kugishusha gahunda sije ko igomba gukomeza n'ubundi nkajya nza kuko ngiye buriya I think one day nza joining a comedy kuko ngiye mani undi bintu ndi ba stati zawe se nawe uri mu bantu nze batari seriye nkanje ndende utuntu cyangwa bavuga ati umuhungu nabagira ubwenge cyangwa wapi ndende ari mu namarije ati se mama ari ba stati naraza ahubwo ni umufana wanjye mama wajya azireba yarazireba nge nta muntu y'iwacu wumvishe nka muzeye kurangira muvuga anyumvishe ubwo kubwiza ukuri ngewe ejo muri Genz yo kuwa kane sister wanjye yaraje ariko nandi kumva namwiruka kubera iki ngewe biriya bintu mu rugo bazikurikiritse yego kuntanga ibitekerezo byubaka gusa mu nama z'imiryango ariko bareba kuri YouTube bareba hehe uyuze niwe ngamuza batu ni umuntu ugirira niso ni buriyo ndi mu rugo ubira igayikiriza eh mu rugo aba abantu bavuga kundusha nawe umwe eh ngiye buriya ninjye muntu witondo bamwe ntago shoboka eh mita ntangira Genz Comedy niyo mpamvu navuze mvuga nyine from experience yego nyitangira ewana guhera kuri zero kabisa aba comedians ndababona n'ubu barahari ngenda mbakundisha akazi ngena naniga buriya irimo urakora uriga cyane iyo uri gukora uriga buriya abantu benshi bigera mu kazi kurusha mu ishuri kuko ibintu wiga ibyo ni nkubwira wiga gucunga umutungo ariko kuwutunga ni ibindi bintu ni ukuvuga ngo ibintu byinshi nabyize ndimo ndabyikorera hari igihe uba ukomplayininga ubona hari ibintu wakagombye kuba ukosora ubaye uri umuntu urenze shaka wajya muri opposition ugasanga barenze ahubwo baraho bari buriya umuntu uvuga batarabona mugani w'abanyarwanda sana ewa natangiye Genz ari ibintu bya danje njya kuzana itari kabuga irindi Nyamirambo irindi hehe naho mfite umumotari ajya kunyishyuza akambwira ngo promosiyo noneho ndaguca ngahe kwe nyine naho akabitekereza akabura ikintu ankorera akambwira ati sibu ndagufasha iki ariko nkatera nyange ndabona n'abantu bamfasha aga sound system n'ibintu byose na atrandu ubuhanzi ma space noneho ahantu natekereje Genz ni naho nyikorera
Eh nani cyane muri la tente bari kuvuga ati uri wenyine ze genyine niko basa ahantu ndese urwo urimo gukora iki niwe urumva ntiwavuye mu rugo urumva genes ngiye wundi nagiye nyandika cyane nasomye mu gitabo mbona ari generation z ni nk'abajene nyine mpa no bavutse mu kimwe gara cyane mu 97 kugeza 2015 umva n'urubyiruko ndareba nyine nkunda ka genes generation z z ni harya ni nyajwe ni nyuguti yanyuma nyuguti yanyuma no kuvuga ngo nkunda genes nkajya nkora hashtag yayo ntaratekereza kuyigira none nkajya mbwira abajama banje ati ndashaka gukora genes comedy show yaba gene tu kuburyo noneho ibi bitaramo biba abishyana yaba abakomedie nanjye nkakora igitaramo yego nkaranguza nkanacuruza ubonye yego muri tente nicaye muravuga ati okay ndahera he rero njya no kubaza mutubari ako ndagenda naravuga ati mukabari ntabwo nshaka guprofita audience mukabari umuntu azajya azaje kunywa asange naje gusetsa nimba yaraje kuri date asange namuvangiye imbarajeje kuganira n'umuntu asange namuvangiye bahite bari ba comedian atakere kancaka hano none baza baje guseka ariko bakaba bananywa bashatsi yoji cyangwa mafanta bari ku kibazanya ari urwenya ari urwenya rwaza mitansa ba atrand ubuhanzi ko ndo mu final contestant wabo 2018 bahita bayima batanatinze habayo ni intebe za artist ndavuga ati okay mfite intebe mfite ni aho kuzishyira hanyuma ndavugisha iki sasa mikrofone n'ikiri bitanegera umutipe wagiye witwa Ngabo mugeza igitekerezo sharanyorohereza byata n'undi witwa Kwizera amatara turavugana cyo gena mfite abakomedie hari ibintu nasimbutse kwa covid kivamo nahuraga n'abana bavuye za gicumbi za kibungo nta show ihari mugahura kuri Atlanta bakundisha akazi gusa kuko muri iyi minsi umuntu ari kuza mu kazi ashaka ibikarimo kandi biriya bintu iri kubishaka n'agakazi ugakora ntabwo mvuze ko amafaranga twese turayashaka ako banza bubake ikituma bayaguha tanga impamvu ituma umuntu avuga ati reka nyaguhe mpura n'abakomeye twari nka barindwi hanyuma witwa ba admin bakiriye ku bava za kibungo turahura mbakundisha urwenya nka kabiri bwa gatatu mbazanira aritira arabaganiriza kugira ngo abakundishe comedy nta show nimwe bita mbakoresha session yo muri studio bajyana muri studio za Trando buhanzi turasetsanya hagati yacu ndabireba ndavuga ati ibintu birimo ikimenyane umuntu ari guseka kujya nawe brageze tuze kuziseka hari ikintu cyo kwibana hano hantu urabona kujya nguze kuza kumwishyura nawe useke urumva muri aba comedy 15 muri muri studio umwe ari kujya hariya ni mudaseka turaseka kujya ngo tuze gukonveka audience ne tugashyira kuri IG cyangwa kuri stati umuntu abone ko hahi ariko mu byukuri ni ruswa ndavuga ati rero reka umuntu abahuze n'abantu badafite aho bahuriye kuburyo namubeshya atari buseke uri umunyarwenya ariyirukana nta muntu ujya kukubwira ngo igende iyo badasetse umuntu ujya kumva kumva arimo arashaka akazi kwa agoronome ni byo yize abakomediye naritiramo icyo gitekerezo ngo ati bashakira abandi bantu niyo baba batanu ariko bataziranye nawe yego abantu mitanangira genes kuriye bwa mbere yari ubuntu pe ariko haje abantu twigana abantu muri karitsiye nabo n'umumotari tumota uri kuruhuka se ngo winjire mahanga kugira ngo nibonere ifoto abantu bicayemo bwa kabiri nshyiraho kwinjira n'ibitanu haza abantu ako shama uri ahasozi baziriseriye kandi ubwishyire utuntu tw'udepanse hari abantu bane ibihumbi makumyabiri sho ya mbere kandi depanse yari muri angahe yampaye nka data we yabyaba bisekeje icyo gihe bwahita bungira inama ngo iyo yarya kuko ntakira kwishyura ariko sinabigaye ndavuga ati ubwo abantu baje aba baragenda babwira abandi babwira abandi yabona sinacika intege ni kabiri mu kwezi ndakomeza bwa kabiri batandatu barindwi 15 ukajya ubona hongeye haza batanu bimeze gutya na gutya ariko ntacyo ndakomeza mani kugera aho noneho ntangiye kwishyura depanse zose avuga ati nta muntu ndahari ya mideni uvuga ngo babandi bazanye sawundi bazanye iki byose bose kabisa ariko baba bankubitiye poromosiyo urabyumva banciye nk'ayo baca abandi nashya genes noneho ntangira kubona ko ibintu ntabwo icyo de papasi ari amafaranga ahubwo just nka varing izo expenses kugira ngo ko nyine ntuza ka consistency itagira idahunga abantu yego ndakomeza ndasunika umwe umaze gukora show genes niyo show imaze kuba inshuro nyinshi ya comedy mu Rwanda inshuro 16 shaka bisa ewe ni kuko iba kabiri izindi zibukwezi kuri kurangira iba kabiri mwijya kuba ngenge mfite indi
gutyo ubundi the purpose nuko izaba weekly show nimara gukomera kubera ko ngi impamvu nayizanye Leandra zahantu yajya kumva igisope azahantu yajya kumva karaoke ariko ntahantu wajya gusekera hahari kandi abantu bakeneye guseka bakeneye guseka bakeneye kuzaho Gen Z comedy show watu umuntu wavuye mu kazi ni kwa kane nimugoroba abantu bakambira ngo yishyire muri weekend ndabyumva ni igitekerezo cyiza ariko nyine ndashaka kugira umwihariko kwa kane umuntu atangire weekend ari guseka tangire saa moya saa tatu abiyitahiye none ikindi the impact yabayeho ayandi ma comedy show akenera aba comedians b'abanyarwanda bari opening shows icyo gihe nta kibazo bafite kuko Gen Z irahari ngiye mpita ntanga aba comedian bane batanu muri bigomba guhinduka bari bahari inkuru ya Rusine Seka Live zose n'ejo bundi barahari iyi Seka Live ingiye igiye kuba uretse Kansime n'abandi bavuye Uganda bazazana abandi bose nabo muri Gen Z urumva ni success ntago success nibyo njanganiriza n'aba fellow comedians cyangwa nimba n'aba artists badukurikiye hari igihuza ubona ibintu nyine ibintu bigenda ukabona umuntu wenda uje gukorana nawe afite level iho ariko ntago ari yuriho nyine igihuza ushaka amafaranga tara izana amafaranga ariko uyuzije uyashaka utarakora ikisabwa kugira ngo umuntu ayabone ntago uyabona kandi ikindi ntago ukora mpora mbibwira nyine abakomedi ariyo usanga umuntu nyine I know ubukene burahari nanjye mba nkenye penda nabumva cyane ariko banza wikoreho uko amafaranga naje gusanga uburyo bwiza bwo kuyabona ni ugutanga impamvu yahabwa gutanga impamvu yahabwa nyine buriya Leandre ushobora kuba ushoboye ikintu ku buryo umuntu yanagwa akeza akaribwa niko bajya bavuga umuntu akavuga ati ewana ndabyishyurira ariko icyo kintu cyatuma umuntu akwishyura nta gihari ariko uri gushaka amafaranga ye uzarayaguha gute ni iki kibutuma yakuzi wenda urugero umuntu atangiye umuziki ashaka guhembwa nka ba Kenny Sol n'abandi Kenny Sol impamvu namwishyura muri shows iwe ndamuzi wowe ntago nkuzi urabanza ukore rya zina unikoreho uniqueness umunyinyo umereza impamvu nta nareka kujya kuyanywera nkaza nkayatanga iyo mpamvu nta yindi noneho ni kwa kubaka ya talent ukabanza ukayuhira igakura warangiza ukabona amafaranga nk'uko abahinzi barimo barahinga ntago bajya basarura buriya bahinzi bafata n'igihe ugasanga ahinze ibintu byerera imyaka ibiri kandi ntacike intege yego noneho kwa kundi yabimaintaininze nibyo bituma abona na wa musaruro kuko hari igihe nawe iyo atabyitayeho arushywa n'ubusa akaba yarahinze hektare eshanu agahita ahomba ataraje no gusarura ni gutyo atimeze rero from experience Gen Z ewana nubira cyamvuna ariko sinayihagarika hari abantu basetse nakoze video ndi kuvuga ngo ntuza cyangwa ntuze ngendaza kuyikora ni iki nyine ni ikintu nkora nkunze ni ikintu nkora kigitanga impact ni kuvuga ngo talent z'urwenya hose mu Rwanda niho ziri kuzamukira mfite abakomedi 40 kuri show hakora 8 ubu bwabo nibo go bikura mu 8 ntago impamvu harugiye umuntu akubwira ngo gabanya ze ngiye umuntu ushaka kuba umunyarwenya araza nkamuha amahirwe ariko si muha stage adashoboye basi iyo chemistry nyine guhura na bagenzi be no kubigiraho nduvuga ngo ubu bwabo abo 40 barisha bati noneho abo 8 harakora uyu n'uyu noneho bigatera ishyari ryiza bigatuma nawe ugenda ukandika bavuga ati wana ngomba kubigenza gutya kandi niko byakanagenda buraho kugira ngo wigane umuntu wamwigiraho kuko kwiga buriya ni ibintu duhora twiga kandi aha nigeze ni heza rya ahantu igeze twatangiye twiduhasoringa turangiza show ngatanga itike ntabwo nabeshya abantu ngo ndabahemba kuko nanjye ntago nihemba ndi kubaka nta muterankunga mfite urumva ariko ndabiza azaza nibyo nina kubwiye ni process nkubwira ngo nta nubwo ndamara umwaka nkora ubu ngende mvuge ngo ntangire nihebe waka ndakomeza nuhire noneho umugani wa rya jambo matunda yikombere ikosa no gusubira inyuma buriya ikintu ubundi baravuga ngo ugenda rutuwanga ehe niko bimeze ushobora nyine kuba ukeneye kugera Nyamirambo ukaba wicaye aha undi akaba ari kugenda n'amaguru ubundi njye ntago burije nyambwira abantu gutekereza kure buriya Leandre turi nkanga tugatekereza kugera nk'ikabuga onda gatekereza kugera Remera nyine bitewe no kutekereza wowe yego uwiremera ashaka kugerayo rwose ariko wowe ikabuga ushaka kujya ukatagera ikabuga ukagera 15 ariko icyo nzi cyo nta uba warenze Remera yego nicyo kiza cyo kwiha nyine intego ntabwo mvuze ngo wipase muremure ariko nanone wikwica amazi wikwica ikoreho kuko ibintu birakura nk'ubu ikintu mbireberaho
abahanzi dufite ubu ngubu bakomeye. Iyo urebye igihe batangiriye, ikibazo twebwe umuntu areba output gusa. Ureba aho umuntu umubonye ntureba ahavuye. Iyo warebaga the process yose, process. Uyu muntu cyakomera nkawe amaze igihe kingana iki akora. Simvuze ko iyo myaka 10 amaze wewe wiza gutwara 10. Ariko nanone nutekereza ukwezi uraba wibeshye. Ubundi abanyarwanda n'abahanga. Hari igihe nyine umuntu age igice agategeza nk'iminga niba abanyarwanda. Umuntu ari abatipe baduhaye formule aho ikibazo ntago tuyigenda. Eh nawe umuntu akakubwira ngo yihuse yabyaye igihumye. Ehe. Urumva? Niko kuvuga ngo process nyine step by step ushaka kugera aho ugera. Ariko ni ushaka kwihuta birahita bipfa direct ugasanga umuntu numuhanzi cyangwa se numunyamakuru cyangwa se numucomedian uramubona bati ah nange birase sinabishora ngere sinaba nkawe ariko inzira yaciyemo nicyo bisaba umuntu abona uri kubona arimo aravuga ariko se mu byo kuri kuvugura bize ariko ntuzi ngo yabikuye uzi ngo wabishobora nuvuga ngo twirinde shortcut buriya shortcut ni mugani wa hosting inzira zabo gufizisha zisha abana n'imbeba buriya reka ngubwire nanjye simbizi uri ariko ndareka mubwire Leandre tutanabeshyanye ni reality ikintu nta kintu cyoroshye kibaho ntacyo kabone niyo waba ukora ikize niyo yaba ritarabira gusaba izindi mbaraga no kubikunda n'ubyo nimvuga nyine kuko iyo ushatse kwihuta hari ibintu byinshi wirengagiza ariko uzakenera ugeze aho ushaka kugera niyo mpamvu bisaba process kugira ngo ntugire na escalier nimwe usimbuka Ata ni wajya kumbwira gutyo uti ntushaka kwita usimbwa ngujya genda gake gake hose uzagera kuko nyitangira Jenzi nawe naramubwiye ati uko bya bintu bitari byoroshye araseka ati ubu noneho twaganira hari igihe ukomplaininga ukumva hari ikintu wakora ariko utazi icyo bisaba uri ujya wicecekera uvuga abatarabona abanyarwanda ubundi baraduhaye formule hari igihe ubwira uyu muntu akagira ngo uramubeshya njye ntabwo njya nkubuza nta nubwo njya nanga kumva inama z'umuntu Buriya nusanga umuntu akanasonye n'ubona n'umuntu ari kuva mu nzira uri kujyamo ntuzayivamo ariko uzamuganiriza iyo experience ntikubuze kujya muri iyo nzira ariko izagufasha kuko yaguciriye ku mayange nyine yakubwiye ngo bimeze gutya na gutya gashaka kuba ibyo atihanganiye we wabyihanganiye bikanavamo kuko ibintu byakunaniwe Leandre arumuza akabikora neza anasinziriye cyane kabisa twese rero nanone n'ujya kugira umuntu inama nyine ugira potential ye nimo Niyo mpamvu njya mbwira umuntu nakugira inama ariko wowe nimba uhari ukundi kuntu ubibona kuko ni wowe uri abantu njyewe njya mbwira abantu uriya uzabeshya ariko ntuzibeshye njya nibwiza ukuri nshaka kukubeshya ariko njyeyo nibeshye kabakaba kwibwiza ukuri birimo ibisubizo byinshi ugira ugeraho ukamenya ngo buriya nyine umuntu aba yiyizi ni uko rimwe na rimwe kubera ko abantu muri iyi minsi ama depression abantu bari kwihunga nyine nta muntu ugishaka guhura nawe kwitekerezaho iminota ibiri bikakunanira ukavuga ati umva ndi umushenzi ukavuga ati uri umushenzi wabimenya ariko ufata time nyine witekerezaho umenya ngo urashaka iki ukeneye iki kuko ntabwo ari ukubeshya muri industry zose hano mu Rwanda hari opportunity namuze hajya bivuga his excellence u Rwanda hari amahirwe ahubwo ikibazo ntibakeya bari kuyabona hari amahirwe kuko ni hahantu ushobora gukora ikintu Jenis ntabwo iragera ku rwego navuga ngo yarafashe ariko izafata ibyo byo uri kureba go TV show ugomba kujya ubundi menya ko Jenis comedy iba kabiri mu kwezi hacamo icyumweru kimwe ndika hacamo icyumweru kimwe niba ukeneye kuba ugorora imbavu ujye ujya hariya kuri Atra n'ubuhanzi kimihurura mu Rugando ni ukuvuga ngo opportunities ziruze impamvu mbivuze gutya bahora tugira kwihangira imirimo amafaranga wara wihangira oya amafaranga buriya kugira ngo ugire amafaranga bisaba amafaranga urumva niyo mpamvu umuntu iyo ashaka amafaranga agera gutya agafata amafaranga akajya kurangura kugira ngo ashake amafaranga yatanze ya mafaranga ni gutyo bimeze ariko nanone hari ibindi bintu bizana amafaranga bitari amafaranga birimo nyine wowe ukoresha icyo ufite kugira ngo ubone za opportunities zikugaragaye ziri iruhande rwawe ziraho aha njye ngira team mfite abafotografe warabibonye abantu ba filimi ushaka abantu bafite inyota nk'iyawe uriyo muhuje imbaraga bibyara nyine amafaranga yego ntihazemo ibintu by'ubuhemo kuryaryana none usanga abantu bari kurwanira amafaranga atanabakize ugasanga amafaranga nyine nayo kubateranya kandi mushyizeho mugakomeza mugahuza imbaraga byakunda ibi mbivugiye iki amahirwe hari nayo umuhanzi araza agakora indirimbo ya mbere akahita akundwa akajya mu bitaramo bikomeye icyo ni icya mbere cy'uko dufite nyine ikibuga kimeze neza ya kuko uri talented gushininga biroroshye hari ibihugu bidafite aya mahirwe ewa niyo ufite impano imeze gute biragusaba ikindi kintu kitari ukuririmba rero hano ibyo ntabihari
Leandro ko bamwitangaza makuru muri iki gihugu cyose nta munyamakuru washatse wabura nandi mahirwe bivuze ngo udufite abantu bakuguiding abajyanama abiki bivuze ngo mse nabyita gute ntaga ibintu by'ibigoye biroroshya ahubwo twebwe turabanebwe ufite ukuntu ubushaka nyine hari igihe umundi harakano nabonye nyambora hari igihe umuntu abagira ngo ibintu nyine ashaka gukora nta babitekereje nanagije inama Ei, barakano natekereje agakora kakwanga agasanga abandi bagatekereje mu myaka 7 ishize. Yego. Niyo mpamvu rimwe na rimwe ubundi mpamvu bavuga ko ibintu ari abantu, buri abantu baremye ibisubizo ukeneye we rehandi ibintu byose ukeneye biri mu bantu. Amafaranga ushaka se hari ugari mu butaka. Ari mu bantu. Ari mu bantu to. Yeah. Ahubwo none ushaka ukuntu akugeraho. Umenye n'ukuntu abantu aba bantu baguha amafaranga. Gusa nyine gukunda ukuntu industry ya comedy iri gukura. Inkuru ya Rusine bigomba guhinduka izi movement hari na noza na Zubi Zubi fite show yakubise muri Kenya irana iranaza hari n'abanyakenya igiye kuzana n'abanyakenya niki kwereka ko industry iri gukura birangiye ibintu rero biri kuduha akazi nk'abanyarwenya urumva arakora event batumira abantu babishyure bagire gute mbere twishyurwaga na Seka Live gusa ikaza rimwe mu kwezi turabanyarwenya 20 cyangwa ntabwo mwese yabahemba ntabwo twese yaduhemba kandi ikindi si no kutuvuga ngo dushake impamvu uriya ngema mbona ikintu gikundiye amafaranga gusa ntago ari kwanga amafaranga penda nayakunda ariko ushaka nyine impamvu iruta ayo mafaranga uko yazaza banza ugikunde icyo gikorwa uri talented uri umuhanzi kundi uwo muziki uzagera kuri level yo akuza uburyo abantu bakorera amafaranga bo ntibanakora buriya muzabyitegereza bo bagera kuri stage adakora ariko agakorera amafaranga mu gihe ukiruka bo ntayukorera icyo gihe yo amafaranga ahubwo waragukorera kabisa icyo kintu cyo kabisa nubwo ngo nyine umuntu abanze kuko rimwe na rimwe umuntu aje ushaka amafaranga ugasanga ntayahari ubivamo kandi warushoboye uhita ubireka banza nyine wikuremo icyo kintu ahubwo banza icyo kintu ugitumyuza uje kuwereka abanyarwanda ko ushoboye banza ubibereke n'ubibereka sha abanyarwanda bafite amafaranga uzi mu gisimenti ukuntu abahameze kandi ikindi bakeneye ibirori bafite amafaranga ariko ntaho kuyarira hahari umuntu usanga acururiza mu mujyi yahembwa akajya kuyarira mu mujyi biriya bintu ni stress urahembwa ukigira mu mujyi waba wicaye ukabona umuntu ufite 15 araje ngo waje kunywera hasi ukumva ijana wahembwe ntabwo ushaka kurikoraho uti we umushenzi ndamucikira he ariyo mpamvu buriya abazungu baturushije ubwenge ababa muri Amerika akaza gusura ingagi mwana buriya afite umufungo we hari ase mu birungahura yo na mwene wawe hari ingagi bavukana nubwo ngo dukeneye gutravelinga dukeneye nyine bisaba amafaranga nabyo ariko dukeneye umwanya wacu abantu bareke kwihunga kuko mu rwego rw'Imana Leandre ntabwo ni kukubeshya abantu bari kwihunga bagasanga abandi ugasanga umuntu nyine ntabwo Leandre nshaka kwicara mu rugo ngo mbanze niho umwanya nk'umunsi nibwiza ukuri byo ni ureke kwibeshya to nimba umuntu umukeneye umufite mubwire wikwifunga mwana niwe umukeneye wowe babaye niwe ubandurugi ni the purpose nyine ufite ikindi ntawe umenye icyo ugomba gukora nta kigare bifata amasaha 24 kuri TikTok cyangwa kuri Instagram ugira gute kuko nayo niyo si turimo ariko nyine rimwe na rimwe nyine trend ntigatume wibagirwa nyine ubuzima bwa nyabwo kuko rimwe na rimwe hari igihe usanga nyine bose bageze ngo nk'ubu ngubu uzuka baganya ari WhatsApp buriya ushobora gusanga amari icyumweru atayigiyeho ajya kureba ahubwo ngo byinjije bite ariko kandi nibyo niko bimeze mana nyine aba drug dealers ntabwo bakonsoma mana uzagenda urebe ni bake ahubwo hari umuntu wambwiye ngo bakomedie si ubushakashatsi nakoze ariko ni survey nakoze abakomedie bose aho bava bakagera ku isi usanga barahuye n'ubuzima bubi kugira ngo bihe amahoro yo umutima no kugira ngo nyine abenshi njya nkora stori zabo nabo aho nkanjye ngiye komedi nyikora kuko nyikunda Leandre njye nagiye nanga n'utuzi ntabwo nakubeshya utuzi njye uramfunga umutwe ntuzama akazi ntabwo ngora nangira na discipline mutabyumva nabi ariko nanga umuntu urugero mpaye akazi uzi ko nkazi kanambwira nuko ndibuka ko nyine nanga umuntu uhagarara rero nkunda freedom ni umuntu ukunda nyine kwishyira nkizana ariko ndigira discipline nuko nkoresheje iryo jambo nyine ngo nyine kurumva ngo ugira nga samo imana izamfashe bimpire nikorere ko ariko ntakubeshye pe numva nabi urumva nyine
ababyeyi bari batugira ngoma twifite amatwa ashinze eh urumva nge nagiye mbona utuzi kandi ikindi ngubyane nakubiye nkunda kuvuga nkunda guseta ibintu biri mu buseriye bwinshi nabo nyambishobora nk'igisirikare bankubita bakanyije kuri babo bira bintu bisaba kuvura n'uburugo bimeze bitegeje bagusekera ariko nanone ubuzima busanzwe nyene ariko nanga nge ubwange yo nababaye imbabazwa nuko nababaye ntabwo mbabazwa n'icyambabara nyine nanga mood yo kubabara ni muri ba bantu bagenda baganira na motari kuburyo nahindukira moto ikiyobora ntuzaganiriza umotari cyane rero biboro n'ibibi harijya gutera inkuru ngo abakobwa bacuguri kubona ukuntu babaye ibirara akamara iminota ibiri ameze gutya ngewe mpita njya kuri telefone hari umukobwa wavuze ngo si ngo nkirigise motari ngo nabiki uwo nguwo icyo azaba ntaho kizajya ariko kuri guhari nyine ngewe nkunda guseka ndanenya ntuza ari guhubuzima tuba mu mwana ibintu bitubabaza byo birizana ya ni bake babyishakira rero basi twishakira ibidusetse kuko nanone hago mvuze nk'umuntu ahora aseka n'iki yari giye nyine mu buzima bukugora ukababara n'iki akati list chaka nyine ikintu cyatuma urenga ibyo bintu urenga izo challenge uje hejuru reka mvuge ngo impamvu nari nkubajije ibyo ngibyo impamvu navuze ngo abakomedi benshi baca mu buzima butari bwiza bugatuma bashaka kwiha amahoro reka mere kuri Charlie Chaplin nawe yahuye n'ubuzima bubi cyane bwatumye yishaka n'ibisubizo byo gusetsa kugira ngo yihe amahoro wajya kuri Mr Bean kuri Louis de Funès barebye ubundi ntabwo uri umukomedi yamana umuntu yabaye agahiga amateneri njye bani nkunda komedi wagera kuri Rusine nawe nabonye inkuru ye avuga ko nawe hari ubuzima butari bwiza yaciyemo nkibaza komedi kugira ngo uyikine cyangwa se uyibemo cyane bisaba ko hari ubuzima butari bwiza umuntu aba yaraciyemo wapi bisaba kubyiyumvamo ahubwo tugira stories zitandukanye kuko nkanjye ntacyo nshinje imana pe kandi papa ni ngo ni pasiteri mu rugo ndabarashima imana ni umuntu nyine yiteye nka blague ugatera nkukuzajya areba nicyo kintu njya nshimira imana rero nyine yabireba byiza no kujyamo rwose yicaye mu ntebe tuguye ari kuvuga ibikisi ntashye ngo wavugaga ibikisi nta n'ubwo nibukaga ibyo ari byo rage ati biriya bintu nyine tuba turi gusetsa abantu ngo kuraje urasetsa urasetsa wewe ni gutya ko n'umuntu ugera blague nawe byatari hari utu blague ajya mpano no kuvuga ngo nge iki kibazo warumbajije abanyarwenya uyu uri kwivugaho story mu buzima busanzwe bikurura abantu ariko tuba twarahuye muri stories zitandukanye nyinshi hari n'abatarahuye neza ariko abanyarwenya yego ariko nanone n'abahuye nazo uburyo bwiza buriya therapy comedy ni therapy byatari sana kumva icya mbere comedy isetsa abantu ni ubuzima busanzwe niba bwiye ibintu bitabaho uhimbye ntago baseka igisiga cyarankuruye ntago baseka wowe murababeshye uvuga ibintu bizima batarukubeshye naho nukubeshye igisiga cyakuru wowe iryo ubwiye uvuga ibintu bizima uvuga ngo twatwarahuye na stories zitandukanye ariko nyine twasanga buri hari igihe utinda ahantu nyine udakeneye reka mbivuge gutyo buriya ikibazo nyine twese duhura n'ibibazo duhura n'ubuzima bubi ariko kubutsinda ni wowe yego buriya niyo abantu bagira gutya bagora n'abaterapisite uzarebe 90% abaterapisite baragufasha ariko uwifasha kubarusha yego ni nacyo nabwira abantu kuvuga ngo n'ibisubizo wowe ukeneye akenshi uzasanga bikurimo ahubwo ikibazo uri kubishakira aho bitari uri kujya gushaka ibintu wowe utanazi ko ukeneye kandi ibyo ukeneye ubizi kugira ngo just nyine ngire gutya urumva hari igihe umuntu aba afite ikibazo cyo 50 afite 30 akajya kunywera 20 atekereza ari buyakure urumva akahita ajya kunywa inzoga za veni ejo bugacya afite icya 40 niko nyine ukuntu turi gushakamo ibisubizo birasekeje rero biri kuri abantu hano hanze barababaye ari bo bene batwajyanye mu kabari tugenda ngiye kubwira ngo bari bashaka ku buryo ngo abone amafaranga ngo mugire inama bagiye kungurira byeri ni gutyo rero abantu bameze ni ukuvuga ngo muri iyi minsi ubure gusaga bari bafite amafaranga nayo turanywera noneho yanguriye byeri ngiye bigeraho hari 2017 ngiye ndabatereka ntahe ndumva naniwe asigara mu kabari none yandi yari afite nayo ntaranywera ahubwo yabyutse mu gitondo mbaza ati se nta mafaranga nakubikije nta kiretse nari mu nda mana twibwize ukuri yire tugira imibare kuko icya mbere cyo gukorera amafaranga menshi siko kuyatunga ahubwo uburyo ufata amayo wabonye make yego nibwo butuma nyine utunga amafaranga ko numva uri muri babandi harya ngo wize nitunga mutungo njye nabwo nize kuwucunga nari ibyo nzi
Sunt am gândit zici muri secunde. Computer science. Ce acolo? O cum acolo comedy. Nu muri cam inoza de cu gita angaza bakur. Oh yes. Acolo cam inoza de cu iiga cu jirango basi muzi haza jaba cu mungu ei zacu cu vivi nu. Ei nu nini am hai freedom dar am ushimi la chiar musa azi n-a gawa nu gawa bjiomba. Yeah. Ari cu alam gira tini bawa hari chiu anam. Naba bjei bumbava anaba. Yeah. Tini bawa hari chiu anam. Unu ni bjiomba gira nu aji shabani na ma chau ca wanani bakushi jici nu zana bari angai. Yeah. Ukitu shaka na chovaz. Uwe ni mbari churi kubona, jikulichiri. Yego. Yeah. Alikuwa nanu wana chiri, walike kui ya hula. Mm. Chako, ule lugwa njini, ule alivinu nasomye, nda kusoma, ule haba business man, alikuwa wakugana kufata risk. Kufata risk, nazozi waziri mubu genji. Nabjibiga bjo ni risk. Nabjo ni risk. Kuwe lako, bubari wale haba Buffett, wale business man, wakome, wale futa gakombe, waga churiti, na Bill Gates. Njine waga churiti, kubari wabizi kuna chino chiri. Wawe babizi ntago bagacurika ufata risque rano nubona zifite vision kavuga ati ibintu reka mbikore niyo byakwanga bizageraho bikundi ko umuntu ikibazo twe dushaka kuhita twunguka ku gishoro cy'ambere hari umuntu usanga nyine ibintu bihigiye bya ndi bavuze ni process iri process uzacuruza nsi muzi ko nacuruzaje mu mugi kwanza ugakundisha abantu ibintu byawe gera narakopaga wago nicyo kintu nazize ubundi umuntu yarazaga ngo napa narushaka cyifata uzanyishire nza kwisanga nyirinzu franga menshi kurusha stock nje nanyitana gahoro gahoro yatangi kuyitahana nangira kujya nyambara yarare kuyimuha yose ako narambwishye abaga ta kujya azamfatira imari nzanya nyitwara mu rugo ako nyine njya muhura n'umuntu ari umutipe mane wanyambuye namwambitse imyenda yombi 150 ngiye muri hani muntu none ejo bune nagize igitekerezo cyo kuzafata umwana wabo nk'ingwate Ati ni mutama amafaranga nyine uyu nguyu ubundi uyu ndamubaha mu maya mwishimye nda yaje ikibazo bazagushirira ngo kidnapping gute se surumva ataragushimuta cyakoze none n'icyo kibazo ako nyera aracuruje abantu kera ari umutipe wateretaga umukobwa twari duturanye ampira igitano ngo njye kumuzana ubundi nge polisi nkore iperereza bamfunga urumva ngo ugende umunzanire ngo umugire ahagarare ku gipangu ngo uhereze igitano Uzukana ni mwanda wanjira kukunjira huu senga ni mwana. Uwe desa tiristi. Mbukuza nini? Mbukuza nini? Mbukuza nini? Nini mjizi na mwanda. Na ya mfite na buka tinacho. Mbaka jazani nini wajira kamenyo na muri yungi humbi na maganangai. Jazani huka ati wanzi chiraga. Wanzi mbe. Mwagiri. Ok. Nuhu tulagana kurujendo rwa falimesi kuri komedi. Ariko na none reka mvuge ngo. Abanyarwanda bafite imitima babaye abanyarwanda abanyarwanda barababaye ako ni nabo bo kwishakamo ibisubizo ya therapy ya comedy mwego ubwanyira bafasha kuko hari hari cyo nyine musigarana akaba nubwo muri gusetsa ariko hari cyo musigarana ariko nanone umunyarwanda ubabaye arwana na bya bibazo ate byo kugira ngo yikure muri kagahinda ariko by'umwe ariko agira ubuzima bwiza butarimo stress kuko iyo umuntu yasetse stress zirashira Dore kan kwerekana ibintu biri. Tuze no kumvikana. Jenzi comedy iba ari kwa kane. Kandi kindi ibisubiza ahantu biri nibiri gutinda ahantu kenewe. Umuntu usanga ari kugisha inama z'ubuzima bwo mu mutwe mu isoko. Nukuri uri gusanga umuntu ari kuza akegera umupolisi kumuhana ngo umusanga mfite akaboro ndaga gushinga ngo kagakenkayeri. Ari kugisha umupolisi. Nyine ni nukundi kubishyira mu blog ariko dutinda ahantu dukenewe. Yego. Hari yuza kandi kindi abantu tugerageze kubana neza uri umuntu babaye akaza kukubwira ko babaye ntagaruka bazi kufite ibisubizo bye abantu bakeneye abantu babumva gusa yego just kumwumva akigendera kuko abantu barababaye nyine bya nyine nakugiye bari kwihunga ntashaka kwitekerezaho nta muntu making a mistakes ariko nyine abantu bari kwihunga nta mushaka guhura nawe ariko igizizo kiri mu guhura nawe ukamenya ngo ni njyewe Leandre nkeneye iki niki niki numara kumenya icyo cyane uzamenya naho ugisanga yego kuko ibigare byose ntago ari bibi ntago ari byiza nubwo tuvuga ngo buri ababyeyi baratwira ngo wirinde ikigare hari ikigare kiba ari cyiza kirimo abantu bigiraho yego kirimo abantu nyine batavuga ubusa bari kuvuga ibintu bibazamura gusa hari n'ikindi sasa twatwitse kwagize gute none nicyo usanga kirimo ibiganiro by'amafaranga gusa ubundi abakene ntibajya baganira amafaranga baganira uburyo bakoramo amafaranga abakene sasa babazi ibiciro bya Rwanda baheruka kugura urumva iyo bazagura stade bafite budget yayo mu mutwe namwe ufite akazi urumva ngo ski stade ngi stade ngi gutwara ama miliyari ngangana gutya na gutya ngo za amafaranga atuyabonye mwana
bakata baganira ngo nongo twahita tugura mama ndaza urumva ngo tukanwa man nyine ibiganiro bisekeje biranga nako ngo beshya abandi bose umva ibiganiro bira mugiye abantu bayafite sasiyo bahuye usanga rwa tubuse kuko urabizi nyine mu Rwanda arimo amahirwe pe ahubwo ikibazo ni bake bari kuyabona kandi ikibazo nta nubwo nanone uyabona utakoze ntabwo yatekereza ngo uyabone harigo binashoboka ibigo hari iki ngiye bindi kubivugira Jenes maze kuba inshuro 10 nazingahe kandi ntago izahagarara Imana nikomeza kumfasha n'abantu bakamfasha ariko nyine abantu tugerageze kumvikana n'imwe umuntu akubwiye ko ababaye mutega amatwi ugira icyo umubwira ahubwo ikibazo cyo muri kubwira umuntu ufite ikibazo cya 15 akakubwira ngo byihorere ngo zuko ngo nk'umuntu nari mfite 40 n'injoro nabinywere agatangira kukwereka ukuntu we none yakinnyemo niki nyine ntago mvuze kare ariko mwige nyine igakwita ku bantu bawe ujye ubirebera kuri status n'ubu kuri status wanditseho ngo nta heza hisi bari praying akubwira ngo brone gukibibona abantu barababaye agahinda karabishe urumva ngo wowe ubibonye utinze ngo wari wabase n'utwo tunubasubiza neza kandi kindi kubera bya bindi nyine byo kuvuga kwihunga arimo arahita ajya gutinda ahantu none akeka ko ari ubonere ibisubizo bitari byo rero ubwira ufite ikibazo cya 50 ufite 20 ugiye kuyanywera noneho wari ufite icyaha urabyuka za nzoga zashize uri kuzinywa ntabwo abitekerezaga noneho wihebe utangiye uvuga ati ibi ni ibiki abyanjye navuze gutinda ahantu ukenewe yego ntago amafaranga yose ari ayacu abantu turi gushaka amafaranga yego rero andi impamvu ari hano nk'umunyamakuru nuko ayo mwigaraje ataraye afite nyirayo ayo mu kinamba afite nyirayo wowe banze umenye ngo amafaranga yawe ni ayahe ari hehe kuko amafaranga asabye umuntu ushaka ngo ngende ashaka akazi ariko kose itayara ko ngako ni nakandi kazi wewe bakureke wewe bakwihore nuko uri mwana rero tuzabireka iga gutandukanya wewe kura amafaranga yawe mu yabandi ubanze umenye nga yanjye yanjye na yaya na yangaye ubuse mbabeshya ngo yanjye aba pilote na yanjye nzari ndampa nayo ari yo ayo saya yanjye n'abantu bize gutwara indege nayo amafaranga yo bwaya arahari ahubwo kwe ku muntu afite stress abantu bari gutinda abantu badakenewe bari kuzenguruka mu bintu byose n'abantu byo nibabwoga bya talents umunyarwenya ari kuza ari abana baza muri Gens ikibazo cya mbere kikaza ngo umuntu abone amafaranga gute ngiye mpita nkurangira mpita nkubwiza ukuri ngo ngende ushaka akazi hano ni platform yo kugaragaza talent ariko kikazaguhesha akazi cyangwa wamara gukura nka pipiniyeri urumva ukagenda ukagira amafaranga yawe ariko nimbuje ari ushaka rero cyewe ntangiye ndashaka abantu bashaka gukora urwenya kugaragaza impano zabo abashaka amafaranga yo nanjye ntayo mfite kandi nuna yabona uzandangire abanya mbabwira ariko ikibazo gihari nyine turakenya ya understand na economy muri Afrika twese turabiza amafaranga aragoye bisaba no kuyakorera ariko ikibazo ntitushaka no gukora ahubwo turashaka gutekereza aho yava yego batekereza ariko unayashaka kuko reka mubwize ukuri nyine nutinda ahantu ukeneye uzabona ibintu ukeneye nutinda ahantu ukenewe tu hakapana n'ibintu byo kwicara ahantu bacuruza amakaro ngo umwana ngo ngewe undashaka kuzakora akaboro urumva nkazajya ntumira abantu nka baririmbira uri mu bacuruzi hari umushuti wanjye bacuruza dodo yaba agacuruza dodo afite akaboro gasavinga imbuto twa cyubahiro mana nyine amakinga amafaranga pe ariko mu mbuto reba gufata iyo passion akunda nyine ibi imbuto ibirayi ibintu nyine by'ubuhinzi ariko abivyajemo akazi nta kintu kitagutunga buri aho gikoze mushiki wacu se nari kuri kamera ubu hari undi uri mu kirahure uri kwireba ari gusiga inzara kuzisiga sibi ariko nyine hari uburyo ukora nk'umurimo ugasanga uwo murimo hari n'abantu batunzwe no kuzisiga igira babandi nibyo nkubwira kandi bakize n'abakiriya babo babandi ni ukuvuga ngo ikibazo nyine impamvu abantu banababaye akenshi hari n'ababaye kubera ibigare ntabwo mubeshya hari abantu bababaye kuko abandi bababaye ariko bo ntibazi n'iki bababaje kuko turi mu isi y'ibigare aho usanga umuntu azayasanga amucecetse agahita aceceka yari afite icyo kubabwira kubera ko asanze ariyo mudu muri mu gaceceka kuko ngo turi kuyoborwa ntabwo turi kwiyobora urumva ariko nyine ahantu bizava ni hehe abantu baniha umwanya abantu biha umwanya bamenye ko nyuma y'ubu buzima nyine ubuzima ntabwo buhoraho rero wibubaho hari abantu ubundi babaho nk'ababayeho hari n'abantu bazarinda bapfa batarigeze babaho uko mu kubaho kwabo ntibigeze babaho biha umwanya simvuze ngo yego uri umujene ugomba gukora ariko iha umwanya njye navuze wikwihunga iha umwanya kugira ngo ubyemere rero ndarya abantu nk'ubu ngubu kera twarasuranaga nimba ubizi famiye ukajya kwa mu ubu heruka gusura famiye yawe ryari nyine uvuge ngo nagiye kwande nabo ntabwo baheruka nyine turi bize turi mu biki
ariko duhugiye nyine ku ariko za system ariko za system ikatura ikahita ikahita ituyobora ni nka trend uzarebe ariko za kintu kigasa kuza minsi ibiri kabona haje kindi haje kindi kise kikizimya urumva none ugasanga bitewe na n'ikigare byawe nina kubwiye by'abantu ni nako biri kugenda ibintu nyine ni system irimo irayobora abantu ariko byaba byiza bayiyoboye kuko rimwe na rimwe uzasanga ibajyanye aho batabishaka nyine bayo badashaka neza kuko uzarebe nyine abanyarwanda bacya bavuze ngo ngiro bo mugendana nkubwire uri ntabwo rigeze babeshya njye ndinakubwiye nimba uri mu kigare gituma udakura gihindure niyo nama nabwo kuko rimwe na rimwe ushaka kubura inshuti ya Mercy kabanze uburiwe direct ukabura inshuti ya Leander nyine ukabuze uri abantu bajya bavuga ngo abantu baravuga ngo ngure ngo ngwanze kuvuga ngo aheze mu nda ya nyina ngo kunyita gutya na gutya buri areka ngo ubwize ukuri nta muntu uzakwita inda yakubonye mu cyumba cy'amasengesho yo kubonye uyirebe bizaba byaturutse ahandi hantu ari ukuntu inda ari ukuntu inoza irondo ryivanga n'abajura urumva ugasanga uyivanze aho utaga wa mugani wa impamvu abantu bavuga ngo habaho indya rya se ni ikintu ko ari umuntu ubona ariko atari we wanyawe buri abantu bakwereka nyine bakwereka uko bashaka kubafata rero nimba ushaka abantu bagufata ukuntu biba byiza nyine ubaye ibyo nyine ukaba ukibwiza ukuri wenda ukaba abana babeshya ariko ntiwibeshye naho ubundi abantu babwiza ukuri muri Gen Z Comedy tubafitiye ibisubizo ibyo bisubizo rero mugomba kubisanga kwa kane ku isaha ya saa ku itariki esheshatu nubwo tuzongera iki cyumweru kubera ko gitambutse twakoze tuzongera haciyemo ikindi kimwe turi gutegura blague tuzabasetsa n'ejo hari Seka Live ku cyumweru tuzayikoramo nk'aba Gen Z ariko mu by'ukuri dutinda hano dukenewe nimba wumva ushaka guseka kukiri bujye mu gisope waje tukagusetsa waje tukagusetsa mukareka guhangana namwe kweri reka tugende ku musozo Mercy ariko ugiye kunkorera top 5 yaba comedian wita rukarwate cyakwa bo mu Rwanda yego reka tujye mu Rwanda ko niho dukeneye ko batera imbere cyane aba comedian b'abahanga nemera yego nemera abantu pe nimwe umuntu nkamwe atakabisa mwana kudesha ewa ego umuntu nakwemeza uzemera mwana uzemere nakwemeza uzemera aba comedian nemera rero mu Rwanda kari benshi mu buryo butandukanye reka abandi bose ntabwo tuvuze ko tutabemera ntabwo tuvuze ko atari abahanga ariko yivugire nge yego abo nyine wowe uvuga ati kabisa abantu aba comedian nemera harimo artire artire abantu bavuga ko nyanga nuko ari boss wawe ntabwo ari boss wanjye artire ni umuhanga uriya ntanje ari muto kuko impamvu ni watumye tuza mu kazi first bivuze ngo ni touch twamubonanye atuma idukuru urumva icyo kintu ni impano ntabwo byarabiyashanga nyine kubera kuba bize abantu batanamubona yavuye kuri radio ni cyangwa umuntu muzi muri kumwe gutya ni umuntu uri funny ni umuntu uzi ngo impamvu nge namwemera ni wa muntu nagutwara blague yawe ntubimenye kuri akazi mu story tera wadanje hakazamo Rusine Patrick muvandimwe kabisa urabona ni acteur mwiza akaba n'umu stand up comedian mwiza at the same time kandi yari ni impano irenze ni tala kubera ko njyewe ewan stand up I can try ariko ku kijyanye no gukina mw'abantu nta mikino naba mfite pe ndimo ndakina sha nta mikino naba mfite mwankubita urumva Rusine Patrick kabisa ni umuhanga hakazamo undi muvandimwe kuko babaye benshi barimo barivanga mu mutwe ikiganiro kirarevuse ko bari kumpamagara cyane akaza uriya nimuroje nyine hari umuntu wambwiye ngo ni umu babandi babwiriza abatemedeje bava ekareka umuhamya reka reka barakubeshye isengera hano kwa Gitwaza ni muroje ntiyasengera nyamara umuhamya muri mu minsi y'imibigizi muri wikendi akajya akahita hazamo n'aba Jafet na 5K n'aba tipe bari kreative nyine ukavuga ati none akahita hazamo nimuno nashyiramo n'aba Gen Z warababonye narahabonye ba tipe ba admin ba kireko ubundi namuhiye naje muri Gen Z comedy nzi ko nari guseke bari abana mana yewe muzari umwana uvuye Nyaruguru akagusetsa ukavuga ati nyamara ati nge ni gute nagenda ngiye ahantu nzi ko ndi buseke reka ne guseka biranga akazamo n'abana abanyarwenya ni benshi Zubi comedy bari ba tipe nabo bafite uniqueness yabo ku itariki esheshatu ndakeka ari bo bafite igitaramo nabo bafite ukuntu nyine iyo bahuye radio yabo nabo ni abasazi
No, Araza kuita mu mama nota. Ya bahita bagwa amanota kabisa ndabize ko bimeze fresh cyane. Wakoze cyane rero mase. Nakoze cyane kandi yagu umunsi urize cyane. Ya ndamusuhuza cyane. Ndabize kari kumera neza. Ya. Ewana kandi mwe na introduction yarabaye ngufi. Harya wise ngo iki dutangira. Ntago bikiri the top shot ane. The top shot wange. Wewe wise ngo iki? No head. No head. Wa na kazina nahawe n'umuntu. Akigaragara cyo ahantu bisaba kuzana agasiroga reka nanjye nshyiraho akanjye muzaze muri Genes Comedy muzaze yego wakoze cyane mbashimiye cyane aho muri hatandukanye mukurikirana ibiganiro bya Yago TV show nge nitwa Leandro niyo mugabo nyagasana bishimire God bless you call me no head no head kabisa.